Niko sha, usigaye witwa Ngango. Ibyo banyise. No mu bitabo yitwa Ngango. Umva, niko byanditse muri karita peri y'igihugu. Umwana wanjye ntabwo yitwa Ngango. Yitwa nde? Yitwa Nyiranzamurere Kimana Yamumbereye Ufirite Marie Scott w'amashu Marie Salade w'ururabo Marie Jaride, uzamukunda uzamusanga iwabo. Mu Gifaransa baca umugani ngo "La casa de papel quelque chose cache ne pas", bisobanura ngo nta mwana wakakwiye kwirukanirwa iki ikaramu. Abana banjye baritondaga, nibo bana bikwa. Urabizi, umwana wawe bamufashe iby'ibijumba arirukanza. Aha, ndurora. Marie Jose, nagukubita ku buryo wazajya uratekereza no kurya bikakunanira. Muziranye wowe n'umukobwa wanjye? Njyewe sinzi maze. Wowe n'umukobwa wanjye mugiye ko Sha, maze kubamo mwa. Uretse papa. Mana, ino telefone ngeze mu mufuka gute? Kikiwa kiri kuza mu gitondo kibaye kimwe iki gitondo. You will move out of this house. Bakwirukanye, wakoze iki ubwo ku buryo bakwirukanye muri iki gitondo? Baranyirukanye. Ndaga ibyo bishoboka. Njye niyo nabuze amafaranga yo kwishura, ndagendaga nkikorerera deregiteri wanyu imishingiriro, ariko ndazanyirukanira abandi ngo arakwirukanye. Ndaga ibi bintu bishoboka. None ko banyirukanye ikaramu? Ikaramu ya sisiteme yo kuzajya itoragura turiba amakaramu, noneho warayibagiwe. Abandi nayitse bakaba baranyifashe bakanyumva kandi ni umubyeyi. Bakwirukaniye kwiba amakaramu. Uwo mwari mudatekerezaga watekereje kukanira ikaramu ni muzima. None si wowe wanyoheje? Ndago ibintu nabyumvisha. Ubundi mu Gifaransa baca umugani ngo "La casa de papel quelque chose cache ne pas", bisobanura ngo nta mwana wakakwiye kwirukanirwa iki ikaramu ku ishuri kandi yagiye kwiga. None ni wowe wabiteye rero, watumije banyirukana. Nunuza selo asirante, ndago ibintu bishoboka. Oh my God. Ngiye kukujyana, reka mvunge inzu ngwereke umuntu muzima uhumeka akirukana umwana wanjye ku karamu. Ndago ibintu byumvikana, ndago ibintu byumvikana. Kara tugende ujye kunsobanurira ukuntu bakwirukanira ikaramu, ndasanga hari ikindi kintu bakwirukaniye. Ikaramu, kandi ni wowe wambwiye ngo njye ndebe amakaramu. Imbere tugende, simbagurika. Ubu rero muzehe. Ubu abana basigaye barigira kuri mashine. Kujya saa sita barajya bicaraga ku ntebe z'imisego. Zimwe iki? Zose baba babyicaye. Twebwe njye tubwire rero, twebwe kera, uri kubyumva neza? Eh. Kera twavaga mu rugo tukazana itafari n'agasambi. Icyo gihe twabaga twicaye ku ntebe z'amadiva. Ese ubwo buriya mwaravuga muri kwiga cyangwa mwabaga muri gushesha imyumbati? Ariko se abakera sibo bari bazi ubwenge cyane kurusha ab'ubu ngubu? Reka reka. Twebwe reka tuze tububwire, twigira ku makayi, twandikishaga amakara. Kera imvura yaragwaga mugahita mwiruka mukajya he? Mukajya kugama, kandi ngo mwagiye ku ishuri. Mwajyana imisambi mukamera, ahubwo ngo abagiye he? Mu cyumba cy'amasengesho, kandi ngo mugiye kwiga. Kaze nkubwire, twebwe icyo gihe twajyanaga amashashi, nibwo twiyoroshye. Imvura yaragwaga, kubera ko wasangaga amategura garavuyeho, ariko icyo gihe nta nubwo amategura gari garaza, ahubwo twakoreshaga intuzi. Ibisambi, ibisika. Yego, ibisika. Ubwo ni amabati, ama etaje nde wareba. Twebwe rero icyo gihe twajyanaga amashashi kugira ngo hahandi havuye ama igisika, imvura ni tuze twiyorosa yashashi. Mbese ibyo mwarajyaga? Oya, twajyanaga ibijumba. Ubu niho turi kujya. Twajyanaga ibijumba mu mifuka. Ubu niho bari kudutekera, leta yaragikemuye, bari kudutekera. Tandeba guca kera nari ndi umuntu w'umujyana. Umujyama gute se? Njye najyanaga nyiramunongo, naba nayicumbekeshe umuriro yabaye igika. Nyiramunongo? Irimo ibijumba, irimo amateke, irimo n'ibirayi, nashyira mu mifuka zanjye njya ku ishuri. Nawe ndi umwana, abakobwa barangwaniraga. Amahoro, twe ni ukubyukira muri kantine, ugafata ibyo urafata, si ibyayi za mandazi. Twebwe icyo gihe Abakobwa twabyukira muri nyiramunongo. Yabaga iyoboye ubu ngubu. Mwabaga mwaribereye nk'ingurube, kubyukira muri nyiramunongo. Fasha. Oya, nawe uradusebeje. Oya, nusi umunyeshuri muzima ni ukubyukira muri nyiramunongo akajyana ibijumba ku ishuri? You will move out of this house. Wapi. Abana banjye baritondaga, nibo bana bikwa. Urabizi. Umwana wawe bamufashe ibyo bijumba arirukanza Aha, tujya ndurora. Batari Uri kuvuga ngo iki? Urasanga yitanguye. Gira vuba vuba, gira vuba vuba. Ziba. Cyana cyangera. Maze umbwire ukuntu uzagira Wumve ngo ikomere. Nari nabikunze ngenderaho mwa. Simfite amagambo nabivugamo. Iyawe umuntu amaze. Murakorana se muzamuragabanyiriza imikino mu muhanda. Akusha uzi ko nari umukobwa wanyu. Ikomere. Uzi ko nari umukobwa. Uyu mugabo urumvaga mwa. Urumvaga. Undi warambaza iki we? Ndi mugufi ntabwo ndaswa. Uri kumva? Kurunyumva? Nagucundeba kurugohe. Ukanzoba. Ndukamenyera arasa nyine. Marie Jose nagukubita ku buryo wazajya uratekereza no kujya bikakunanira. Muziranye wowe n'umukobwa wanjye. Njyewe bose byanjye nta maco. Wowe n'umukobwa wanjye mugiye ko cyamaze kubamo mwa. Ariko iyo mugabo aka ni agati kuri kuzengurutsa ni agasonga bugari ni iki kiri kuzengurutsa hano muri uyu muhanda. Ndi amagambo mfitanye nawe. Maze kuzana mu manota. Ye muko. Mu manota. Umva 8. Iki kigabo muziranye. Muse papa kajya nyifashiriza nyine. Agufashaga iki? Nyine wagira ngo uriye ikaramu mu gutayingurira. Ko nguguriraga ibintu byose cyangwa ndatanabikubwira ngakubwira ahantu urabikura. Wewe wa mugabo uyu muntu umufashaga iki? Uyu yajyanye nawe namacenga buriya ariya bafite utuntu tw'utubazo. Akavuga ati ngiye ngenda tumukemurira kandi erega nanjye ndi umubyeyi utubazo. Ku buryo wamukemurira utubazo. Erega nanjye mba ndi umubyeyi mba ngomba zo butaje kumbwira ukaza ukabibwira uyu mugabo uri umubyeyi yego turi kubyumva. Terebye. Ko ndati dupfana ko ndamaraso mbuje nawe ko ndanandu nguzi niko tungiriraga imbuka ukaza kukumvashiriza abana. Wa mugabo we rero uri muyomba we uri muyomba wa mugabo we erega nanjye ndi umubyeyi erega umwana waza kundakira afite utubazo twa hato na hato nanjye ngavuga ati kanze ngiyerera ku ruhande nanjye ngajya kutumwereka ariko tumwerekera mu bando ajya kutumukorera mu bando da. Oh my God. Ariko reka ngubwire wa mugabo ndutumye ngubaho ndutumye ngubaho ugiye kunzuzura Blood of Jesus, blood of Jesus. Ndashobora ngutoze muri wese mbenye ngo ndahombye menye ngo ndiyi uburyo wazabirangiza uyu mugabo uzi imyaka afite ufite imyaka ingana uzi imyaka uyu mugabo afite umwana we ndoyigaga ku kigo wigagaho tugende njye kureba uwo mwarimu wakwirukaniye ikaramu ariko n'ugundi munsi nitugera mu rugo uransobanurira utwo tubazo abagabo bagusobanurira wa mugabo we ni mugufi ntago ndaswa dusubire kuri phone ariko maze kuzana mu manota yawe ufite telefone none wa mugabo ariko ndaribindi wowe nzigaranyura binsobanurira bari kwiga baratuje abandi bana bazi ibyo barimo abandi bana baraguhumeka ntibazime ubwana buzima ngo baragwirukanye da umwana muzima utekerezaga gute bamwirukanira ikaramu ndamacanga nakwigishije so ntabwo watumiza bamfata ijyawe najya ni irihe wigaga kuko ndeherukamo bakwirukaniye induru ngura mwarimu wacu komera mwari umwana wanjye ngo wamwirukaniye ikaramu mwirukanye nyine kuko nibyanze You will move out of this house. Ahubwo umwana mwari ntawe ndozagira kubwira ibintu byo gukomeza ibintu umwana wibye ikaramu ni ngombwa ngo uhite unamwirukana mwana wibye ikaramu uyu uno buri kwezi ajya yifatiye amakaramu umushishweho ni umucushwe ariko ndagari ngombwa tuza turabivugira no mu bantu yari kwicaye nyine arajya avuga ngo ni wowe wabimutoje uwo murabwira ni wowe wabinyigishije oya ndago ibyo bintu bidashoboka none ubwo imyanzuro zawe nizihe ukaragura ibyabuze byose ikaramu nyine kuko ijya yiba n'iby'abana ngo wese tuvugane ari mu ishuri nawe ari gukora ujya umukobwa wawe wamwise ngangu ari mwene ngangu ibyo si ninde wabikubwiye niko sha usigaye witwa ngangu no mu bitabo yitwa ngangu niko byanditse muri karita peri y'ikigo umwana wanjye ntabwo yitwa ngangu yitwa Nyiranzamurere Kimana yamumbereye ufirite mari soto w'amashu mari salade w'ururabo mari jaride uzamukunda uzamusanga iwabo. Muze ni ikivugo cy'amahomvu wabirepese icyumweru. Akazina ubwo ibyo bya ngangu yagiye arabyina. Dore wowe. Ntajya bandi nta Marisoto w'amashu mari salade uzamukunda azamusanga iwabo. Iryo si ni izina. Aho ya ni akazina keza ko Siri kumva iryo zina ryajya muri karita pe. Numvishe kameze neza no kutereka ngamwite. Ubundi mwana wanjye mubabarire. Ubwo nagendaga ari kwiterera hejuru ngo Imana yarakibirinduye. Nabone se umwana wanjye mubabarire. Ba rero wa mukobwa we nazwe. Mwembi igiye kuba weekend muzagaruke mufite ababyeyi mwembi. Ubwo si bwiyo weekend turayimarira mu kahe kabarira iyo weekend? Ntaba agiye kwicara iwawe. Kwicara iwawe kandi ngenzi ko weekend ari ukugenda ukajya kuryoshya mu kabari ukirirwa umeze neza. Ndetse niba ufite amafaranga n'ubu rwanda uzajya kukibirindura. Mbese ubwo weekend ubwo ushatse kuduha iki nimba atari ukujya mu kabari? Reka ndaje mbaye ababyeyi. Ariko abarimo bikigiye sinzi ikintu cyo musigaye. Sinzi icyo musigaye murabwiye. Umva mukobwa. Kubona ndabipapuro kumva mugende icyumweru nikigaruka muzagaruka. Tugenda ariko yagize ngo turi kumwingira. Ariko mama sawa sawa. Weekend. Sawa. Telefone yanjye si kandi ikizami igiye. Umva muze. Umva nimugaruke hano. Ndavuze ngo nimureba. No. Uretse mvuze telefone yanjye warusanze. Uvuze telefone yawe sinone. Ntabwo ari mwebwe mwari muri hano. Wa mugabo atumara kumvikana. Teacher kumvikana. Je suis un élève, je suis content. La casa de papel. Bivuze ngo ni mu munyeshuri w'igiti. Asaba agomba no gushinga telefone. Gitahire shaka. Uretse. Mva wa mukobwa we rero. Cyangwa naswa akabagufasha. Nateka ngubaze. Umvitonde mu wa. Muranda abandi banyeshuri barimo. Ndabanye banyeshuri barimo. Ngo ubuziki bari. Nta munyeshuri wasohotse nari nicaye bariya. Ni mwari gusa. Itonde mbuze telefone yanjye. Ngaho musaka nyine nasize amasaka hanze gane tereka ngiye kuganura ubwo numara kumusaka ube watakaresha. Umva uretse nawe kugenda. Uretse. Garuka. Umva uretse papa. Jesus is Lord. Mwana ino telefone ngeze mu mufuka gusa nyamara zisigaye ziragenda. Yego. Ntabwo koko babivuze ukuri. Ngangu nta n'uwamwene ngaho.